Yes, a shame given the data. Twasuhuje mu izina rya Yesu. Abari mu rusengero twasuhuje mu izina rya Yesu. Amina. Abari imbere ya kamera za Kristo Yesu TV twasuhuje mu izina rya Yesu. Tugiye kugira umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Nk'uko mubizi turi mu minsi ya Noheli, iminsi y'ivuka rya Yesu. Iminsi twibuka ko isi yabonye amahirwe yari itegereje, amahirwe yari ibuze mbere y'uko nyine Yesu aza kuvukira mu isi. Isi yari inyabyago kugeza muri aya matariki turimo baziza Noheli nyine ubwo, ariko Yesu aje akavuka, amateka y'isi yarahindutse. Kuko Yesu yahinduye amateka. Yesu yatanze ubuzima, Yesu yatanze ubugingo, Yesu yatanze agakiza, Yesu yatanze ibikenewe byose kugira ngo umuntu anezerwe, ariko byanyuze mu kuvuka kwe. Hanyuma nyine nyuma aza no kuducungura, ariko burya byose mu by'ukuri ntandaro yabyo ni uko Yesu yavutse akavukira muri iyi si. Ntabwo byari byoroshye kugira ngo Yesu yihindure umuntu yemere kuba nkatwe. Nubwo tuvuga iby'umusaraba, ariko burya ikintu mu bintu byagoye Yesu cyane ni ukwambara uyu mubiri wacu akabaho nk'uko tumeze gutya. Umubiri ubasha gukubitwa ukababara, umubiri ubasha gusonza, umubiri ubasha gusuzugurwa, umubiri ubasha gukura n'ibibazo kuko mubizi. Mu bintu byagoye Yesu, mu bintu bitamworoheye ni ukwambara uyu mubiri wacu. Ubwo turamushimira uwo mwana. Amina. Turamushimira ko yabyemeye. Yarabyemeye ku bwawe nanjye. Nk'uko kandi mubizi, ageze muri iyi si nta nubwo yavukiye ahantu hatunganye nk'uko abandi bavuka. Yewe nange ntabwo navutse nk'uko yavutse. Yavukiye mu muvure w'inka, bamushyize mu muvure w'inka, ntabwo nagiye mu muvure w'inka uko bimeze kose. Nawe kandi ndumva ari uko. Ntabwo yawugiyemo, ariko yawugiyemo kuko hari imbeho nyinshi, bamuhungisha imbeho, hari muri winter iteye ubwoba, kandi amacumbi yari yashize kubera abantu benshi bari baje kwiyandikisha. Hari habaye rusansoma mu gihugu cyose. Yosefu na Mariya baje basanga amacumbi yose, amarooms basanga yose yafashwe. Nuko biba gutyo, Yesu yagiye aho ngaho nyine muri iyo mbeho mu muvure. Tugiye kuvuga ku magambo ajyanye no kuvuka kwa Yesu. Reka nsabe udusomera atambuke azasoma ijambo ry'Imana tugiye kuvugaho. Turasoma ahantu habiri. Ahambere ni muri Yesaya igice cya cyenda umurongo wa gatanu. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye. Azitwa Igitangaza, Umujyanama, Imana Ikomeye, Data wa twese, Uhoraho, Umwami w'amahoro. Amina. Aha kabiri turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Igice ni icya mbere. Turahera ku murongo wa 26 tugeze ku murongo wa 38. Reka naho tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Gabriyeli abwira Mariya yuko azabyara Yesu. Mu kwezi kwa gatandatu, marayika Gabriyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari aramubwira ati, ni amahoro, uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Azima
mu nzu ya Yakobo iteka ryose ubwami bwe ntibuzashira. Mariya abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore mwene wanyu Elizabeth nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru uwitwaga ingumba, none uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Mariya aramubwira ati dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere ukuvuze. Nuko marayika musigaho aragenda twakira ijambo ry'Imana. Amen. Imana guhimigisha usabwe neza cyane. Amen. Uyu nguyu badusomeye nyine muri Yesaya bamuvuzeho, no muri Luka bamuvuzeho, ni Yesu. Amen. Yesaya yavuze ibijyanye na Yesu hasigaye imyaka hafi 600 kugira ngo Yesu avuke. Noneho Yesaya yerekwa Yesu, avuga ko isi ihawe umwana w'umuhungu. Ayavuga mu magambo nk'uko badusomeye, aravuga ati nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Amen. Umwami w'amahoro. Amen. Ijambo amahoro tugiye kubona ko rikunze kuvugwa cyane, abijuru iyo baje mu isi bakunda kuvuga ikintu kitwa amahoro. Kuko iyo ubona kuvuga ngo amahoro ni nko kuguhumuriza. Yego. Ababona udatuje, ababona usa nk'uhungabanye, abona ko uri muri situation iteye ubwoba. Ikintu cya mbere bihutira ni ukuvuga ngo amahoro araje. Amen. Kuko umuntu wahungabanye, ikintu cya mbere wambwira si ukumuha ibyo kurya, aho ni ukumubwira uti amahoro, humura witinya, nje ndi umunyamahoro. Ubwo rero twabonye umwami w'amahoro. Umwami w'amahoro ni Yesu. Ntabwo watunga amahoro mu mutima wawe udafite umwami wayo. Umwami w'amahoro yaje ni uyaguha. Yego. Ushobora gushaka amahoro yashakira mu bintu bitandukanye, mu mafaranga nta mahoro uzasangayo, mu cyubahiro nta mahoro uzasangayo, mu butegetsi bukomeye nta mahoro uzasangayo, mu bwiza butangaje nta mahoro uzasangayo, ariko muri Yesu niho uzabona amahoro yuzuye. Yego. Niyo mpamvu ari umwami w'amahoro nyine, kuko ni we wenyine ubasha gutuma utekana. Niwe ubasha gutuma wumva ufite mbese ukomeye muri wowe. Kuko iby'isi ntabwo byagukomeza. Nushaka kugira byinshi, ugira amazu, ugira indege n'amamodoka, ntabwo bizagukomeza mu mutima. Uzakomezwa na Yesu kuko niwe mwami w'amahoro. Amina. Tujye kuvuga kuri uwo mwami rero. Uwo mwami yahanuwe hasigaye imyaka yose, abantu bamuvuzeho bagiye bamuvugaho bagacaho bakagenda. Yaje ategerejwe. Ikibazo ni uko yaje bamwe nubaka bakimutegereje batemera ko yaje, ariko yaraje, ni Mesiya yaraje rwose. Abenshi Imana ishimwe ko twamenye ko yaje. Amina. Kandi ko icyamuzanye yagishoboye kandi ko yakirangije. Ngo aha ngaha muri Luka badusomeye naho turabona ko Gabriel yaje kubwira Mariya yuko azabyara Yesu. Ku 28 ngo musanga aho yari ari, aramubwira ati ni amahoro. Yes. Urumva ko amahoro agarutsemo. Ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. Ngo ariko we hagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyo ari cyo. Marika aramubwira ati witinya Mariya, witinya kuko uhiriwe ku Mana. Amen, amen. Amina. Urumva iyo marayika aje, abantu agomba guhumuriza abantu. Abatari umunyamahoro ko abantu nk'uko twabaye turikanga buri gihe.
Ehe, ariko reka mbira ati na mahoro. Witinya aho muzana inkuru nziza. Nina. Urumva ko amahoro agenda garukamo ijuri rya Suisse. Ikintu cy'ambere baguha no kuguha amahoro. Amina. Kana Yesu ajye gusubira mu ijuri yavuze ati mbasigiye amahoro. Alleluya. Mbasigiye amahoro. Ntabwo avuze mbasigiye amazu, mbasigiye amafaranga, mbasigiye icyubahiro. Yabwiye ko abasigiye iki amahoro. Imana nzi ko icyo dukeneye cyane kuruta ibindi ari amahoro. Ibyo. Ibyo watunga byose udafite amahoro ntacyo bimaze. Kuko n'ubundi ibituvuna muri iyi si dushakisha, tuba dushaka kubwira tukagira amahoro. Umuntu akiga cyane muzabona dogitora wumva ushaka kuzagira amahoro wabaga dogitora ariko nabwo ntuye abona udafite Yesu. Ugashaka amafaranga bamwe bakayiba abandi bakigira gutya ari n'abica abandi. Ariko ubona no kuyabona ukumva amahoro ufite. Aho kubya ibibazo biba byabaye byinshi. Mbese aho washakira hose finara umusanga ukeneye Yesu kugira ngo wumve ufite amahoro. Niwe mwami w'iki? Niwe mwami w'amahoro. Amina. Mariya kabira Mariya ati na amahoro urahiriwe witinya ugira ubwoba. Imana ishimwe cyane. Aya magambo yasomye ugakomeza ugasoma hirya ubona yuko Mariya yaje kunezerwa cyane amaze kubwirwa ayo magambo nyine amaze kubwirwa ayo magambo ko ari we ugiye kubyara umukiza. Avuga amagambo uhereye ku murongo igice cya mbere ubwo uhereye ku murongo wa 46 55. Mariya yavuze amagambo yo gushima Imana. Ayo magambo iyo yasomye neza usanga ahuje n'amagambo n'ubundi yavuzwe na Zakariya we yashyize mu ndirimbo 38:79 igice cya mbere n'ubundi amagambo ya Mariya n'amagambo ya Zakariya yose ni amagambo urebye amwe n'amagambo urebye namwe ntimubaze ukuntu basa nk'abayahuje ariko ayo Mariya yavuze na Zakariya yavuze ni kimwe. Urumva ko ibintu by'Imana bifite gahunda cyangwa se n'uburyo bwo gushima umwuka rero niwo uduha uburyo bwo gushima Imana bavuze amagambo ajya gusa. Hanyuma Yesu turi kubabwira rero umwami wacu kandi umwami w'amahoro burya hari ibintu bijya bibaho ukagira ngo byabaye kubera abantu benshi kandi ari we yenda bibereyeho gusa. Ubundi icyo bita rusansoma cyangwa se kubara abantu byari bisanzwe bibaho ariko tugiye kubona rusansoma special. Habayeho igihe umwami w'abami ashaka ko hari rusansoma mu bihugu byose ategeka. Noneho we yibwiye ko ari gukora rusansoma ishingiye ku butegetsi bwe, naho ngo Imana ifite umugambi wihishe inyuma y'iyo rusansoma, umugambi wo kugira ngo umuntu wese ajye mu aho yavukiye, ajye mu mudugudu w'iwabo, ajye mu gihugu cy'iwabo, ajye mu murwa w'iwabo cyangwa se mu mujyi w'iwabo. Noneho abantu bose mwibaza umuvurungano wabaye icyo gihe, umuntu wese abadaharukwa abavuyeyo barwanye yenda n'abantu, abavuyeyo bakoze amabererwa, abavuyeyo bajya gushaka imibereho badaherukayo, abibagiwe bene wabo bumvaga barageze iyo bajya barakize badashaka gusubira mu cyaro cyabo, abantu bati buri wese agomba gusubira mu gihugu cy'iwabo akajya kubarurwa. Noneho abantu bose bamwe bashaka amatike abashaka kuburyo bagerayo nyine iwabo n'iki byose n'ukuntu byabavunnye, abantu bose aba muvurungano mu bihugu byose bitegekwa n'uwo mwami, bose ntawe utaragiye iwabo niko ntekereza. Ariko Imana ashaka ko Yosefu na Mariya bajya i Betelehemu kuko niho Yesu yagomba kuvukira. Abantu bose mwibaza amafaranga yatikiye icyo gihe abantu bashaka uburyo basubira iwabo, mwibaze abaguze imyenda bati ntabwo twasubira tutaguze imyenda mishyashya kamemo hashize imyaka 10 ntajyayo, abandi bati hano nagiye navuye nambuye reka nitwaze 1000, abandi bati nyaboneka abavuye. Habaye umuvurungano uteye ubwoba ariko Imana yishakira gusa Yosefu na Mariya ngo bajye hariya hantu. Hari ibintu byinshi bizavurungana aho utuye yenda
hari imivugo nizabaho hari ibintu hari shaje amazi zabaho ahantu sinzi mu kazi ka wenda cyangwa se mu mujyu tuyemo cyangwa se mu gihugu ubamo cyangwa se sinzi etandiye aho byabigarukiye ariko hari ibintu bizazunguza abantu ariko Imana ishaka kwitunganyiriza ikibazo cyawe gusa Imana ishaka gutunganya ikibazo cyawe ni wowe Imana yitayeho abandi bavurungana ibyo nakuzika bavurungane bagira gute bashaka amafaranga azabajyana abacu ariko Imana iri kwishakira Yosefu na Mariya kugira ngo umwami wacu mukiza wacu Yesu avukira aho byahanuwe ko azavukira Yesu ashimwe ntutangazwe n'umuvurungano ntutangazwe n'ibibazo ubona bikuzengurutse burya hari ibyo Imana iri kwishakira hari umugambi w'Imana wihishe inyuma y'ibyo bintu udasobanukiwe nawe bazi induru zavuze ese ubu ngubu kuko nsubiye iwacu koko abandi bati ntabwo niteye kugira asohotse nyine ubwo nta kundi abantu baceka nk'igikuba rwose igihugu cyose umuvurungano yewe habaye umuvuma ziteye ubwoba icyo gihe byatuje abantu birukanka ariko Yesu niwe washakishwaga kugira ngo avuke kandi avukire ahantu hateganijwe hahanuwe Yesu ashimwe ibintu bitwigishe Yosefu na Mariya nawe nabareka bavugeho ubwo Mariya aratwite inda n'imvutse yari akeneye nawe kuba ahantu hatekanye kugira ngo byari neza bitagoranye nta bibazo bibaye ibindi nawe nta bibazo byavutse ariko icyo ishaka kuvuga ni uko aho bavuye n'aho bajyaga hari ibirometero bitari hasi ya 11 hari kure rwose ku buryo mbese byabaye ngombwa ko Yosefu ashaka indogobe noneho yicazaho umugore we mbese ubwo Mariya nyine ubwo noneho nawe mutekereze kuzamuka iyo misozi bamanuka batambika ibyo bishanga kandi yenda banihuta baba bati isaha ya rusansoma atansiyo biri hafi ni ukwihuta iyo ndogo ahubwo yarakubiswe byanze bikunze kugira ngo yihute bihuta kugira ngo umwana mbese bagire hariya rusansoma ibe batakerewe batishe gahunda y'umwami urumva Mariya nawe yagiye urumva iyo nda y'imvutsi bagenda bacugusa umunsi wose urumva nda gucugusa inda ya Mariya ariko Imana ishaka kugira ngo kuko iyo muvuma cyangwa se izo sekuse z'imisozi banyuragamo bihuta byatumye ibise byatumye Mariya abyara bidatinze byihutije kuvuka kwa Yesu uko Mariya yumvaga nyine bimubangamiye nyine urumva iyo misozi bazamutse bamanuka batambika imishanga bagira gute no kunanirwa n'iki byose byatumye inda byihuta Yesu avuga ku gihe nigeze gutanga urugero hano nakoraga ahantu hamwe noneho kandi dufite umushoferi bahaga gutwara ababyeyi bajya kwa muganga iki gihe nta mamodoka yabagaho benshi ku kazi bagatanga imodoka ifasha ababyeyi kujya kubyara nyine icyo gihe noneho umushoferi yari azi ibanga ariko tutazi ibyo ari byo noneho umushoferi akagenda yihuta icyo gihe ntabwo hariho za kaburimbo nk'uko bimeze ubu ngubu noneho umushoferi akihutisha imodoka kandi akajya kubita mbese n'ahari ibyo akanyura n'ahantu hatameze neza hari ibyobo gutya bitamo imodoka igacubusa umubyeyi batese ko utwara imodoka nabi kandi umuntu utwaye umubyeyi ubona agiye kubyara nabi urugendo umucugusa nyuma yaje kutubwira ati burya mbikora mbishaka ati iyi modoka imucugusa cyane bituma yageze kwa muganga abyara bidatinze burya mbikora ati si ukumwanga ahubwo bagira ngo kwa muganga nagerayo mbese bize kwihuta bye kuruhanya kandi wowe ugasanga bibaye byo koko yamugeza kwa muganga ugasanga nyuma y'iyo saha ngo wa mubyeyi ngo arabyara Mariya nawe iriya urugendo bakoze rwaba urugendo rutoroshye ariko rwihutishije kubyara kwe cyangwa se kuvuka kwa Yesu hari ibintu imana ijya itunyuzamo natwe reka tucugusa Imana hajya itunyuza mu mikuku ubuzima bwacu ntabwo ari kaburimbo hari igihe tunyuze ahantu hari ibikuku hari ibyobo hari amabuye tugomba gusimbuka hari ibyobo tugomba akatunyuza ahantu hagoye ariko burya uko Imana ikunyuza ahantu hagoye gutyo ibifite umugambi ibyo byose unyuramo ni ibikuganisha
kwisezerano ryawe nibikoresha kugisubizo cyawe nuba tunyura mu buzima bumfite ibintu bimeze gutyo bufite ahantu hagendeka nabi ubuzima bufite ibibazo bitandukanye reka mbyite ibigeragezo ubuzima butaryoshye nkuko wenda ubundi buryoshye ukubera kubangamiye ariko hari igihe iyo bigucugusa gutyo byihutisha isezerano ryawe hari igihe uca mu bintu bigoye ariko Imana igira ngo ibyo bintu bigufashe kugera aho ugomba kujya kuko nta handi wanyura uretse aho ngaho naho ngaho ushatse kuzego kunyura ahantu heza ntabwo wazagera iyo ugomba kujya Imana ishaka kukunyuza ahantu hakugeza ku isezerano ryawe nubwo haba hagoye Imana ibeze ko biza kurangira neza amina kuko Yesu yaravutse yes icyo kigamije ni uko Yesu avuka banyura ahantu hagoye bakora urugendo rungana gute Imana ashaka ko Yesu avuka kandi akavuka ku gishyi kandi akavukira ahantu yagomba kuvuka uyu munsi hari amagambo navugaho ni amagambo marayika yaje kubwira abungeri nyine ko Yesu yavutse noneho nawe hari amagambo numvise ashaka ko tuvugaho ibice bibiri umurongo wa 14 na 15 ni amagambo nayo harazamo ijambo amahoro ariko Marayika yabanje kuvuga ku murongo wa 10 ngo Marayika abwira abongera ati mwitinya dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami aya ni amagambo meza cyane Marayika aje yasanze abungeri cyangwa se ubona abashumba bibereye mu kazi kabo hari nijoro ubwo birumvikana Marayika ikintu cya mbere yakoze ni ukuvuga ngo mwitinya ijambo mwitinya amahoro mwitinya ibintu ijuru rikunda gukoresha aya magambo ndashaka ko mutegereza kuri ibi ijuru rije niyo wakoze ni inkuru nziza ugira ubwoba ariko aha ngaha bifite n'ishingiro kuko uhereye ku gitabo cya Malaki ukageza hariya Yohana avuka mu isezerano rishya ry'ubwo Imana ntabwo yavugishaga abantu hashize imyaka 400 Imana itavuga abantu basuzuguye Imana kuko Imana yavuga iti kuba basuzuguye bingana gutya nangiye guceceka ndaceceka rwose ndaceceka noneho ikibazo rero cyavuze kindi abahanuzi bari bamenyereye guhanura bakaba bateze tuzabaho tutavuga ko twari twabwiwe none bakajya babwira abantu ngo Imana yavuze kandi babeshye ntabwo igihe cyose Imana ivuga abahanuzi bagiye bahanura mu gihe nyine bahabwaga ibyo guhanura noneho no mu gihe Imana yacecetse bakomeza guhanura babeshya muri iki gihe mwitonde abahanuzi bose sivuze ko babeshye ariko mwitonde hari igihe abahanuzi icyo gihe ikavuga ibyo icyo gihe abahanuzi bavugaga ibintu batabwiwe niba bavuga ibyo babwiwe Imana ishimwe ariko ndasaba ngo abahanuzi mujye muhanura ibyo Imana yavuze iyo Imana yavuze itavuze muceceke nta cyaha muzamukoze ntabwo umuntu yakwishyuza ibyo Imana itakubwiye noneho ubwo hashize imyaka 400 Imana itavuga abantu nyine ubwo urumva abahanuzi bari hanuye babeshya n'iki byo bavuga ibyo Imana itavuze n'iki Imana kuko ntiyavugaga ariko none igihe kiragera koko Yohana aza kuza avuga ko inyuma ye hagiye kuza noneho umukiza avuga ko aje gutegura umukiza ugiye kuza abantu bategera kugira gina icyizere ko noneho ibintu bigiye gucamo noneho Marayika rero aha ngaha aje asaza abungeri aho ngaho niyo myaka 400 yose ishize Imana itavuga abungeri bavuze ati noneho turapfuye turashize Imana imaze igihe itavuga none nitwebwe ihemukiyeho turaziri kuze turapfuye ubu nta kindi noneho n'Imana hizeye Marayika w'Imana turapfuye nta kindi kuko Imana imaze igihe itavuga none iraje itumye Marayika baraje kandi Imana ntikivuga kandi natwe uko twiyize ntabwo dutunganye murabizi ibyo tubamo bati turapfuye Marayika ikintu cya mbere yakoze yavuze ati mwitinya umuhumure ntabwo muri bupfe
muhumure mwitinya ndabizumugiza ubwoba kuko mane ntiyavugaga muhumure mwitinya ahagombaza ni inkuru nziza y'umunezero mwinshi kuko uyu munsi umukiza yahavukiye mu rwa Dawidi uzitwa Kristo umwami mwitinya ndabizumugiza ubwoba kandi kuko mufite ishingiro kuko ntago mu cyumva ijwi ry'Imana ariko mwitinya tuje turi abanyamahoro tuzanye inkuru nziza ahubwo mwitinya mwene data cyangwa uyu mwanya wumve ijwi ry'Imana kugira ngo witinye sinzi ibyo umaze mw'iminsi sinzi ubwo bufite aho bushingiye ariko Imana yambwiye kugira ngo witinye witinya haje umwami w'amahoro witinya ntabwo ije kukwica humura Imana ntabwo ije kukwica ikuzanye inkuru nziza witinya witinya gira isura y'Imana y'amahoro umwami w'amahoro uyu munsi tukwagura umwami w'amahoro ariwe Yesu mwitinya tugira noheli nziza noheli y'amahoro kandi noheli yo gutinyuka no kumva ko dufite Imana ije noneho mu by'ukuri mu buryo bw'amahoro ntabwo Imana ije irakaye ntabwo Imana ije guhana ahubwo Imana ije mu buryo bw'amahoro mureka ati mwitinya ndabizi mumenyereye kuko ibintu biteye ubwoba mumenyereye yuko Imana izi ikabakubita imaze ntiyabakubitaga Imana kuko bagiye bibuka Imana ibyo yakoraga kerangiye Imana yigeze gutegeka ubutaka ngo bwasame abayikoshereje bagwamo isurenge iribumba ibyatsi biramera abantu bareba neza neza abantu mumuko byari bimeze iki gihe abantu bamanuka ubutaka bubamira batatu basakuza bati turapfuye bamanuka bamanuka kugeza igihe bagereye hasi neza ubutaka buribumba aye n'abakeneye umuriro wamanutse utwika abantu bakosheje umuriro batwikira imbere y'abandi abantu barashya baragurumba naho ngaho ubwo rero bareka bavuga ati mwitinya si uko tuje ubu none tubazaniye inkuru nziza umukiza yabavukiye muhumure mwitinya mwigira ubwoba mufite ubwoba ko mwitinya muhumure ijambo Imana ikoresha yije igasanga umuntu ufite umutima udatekanye cyane no kumuhumuriza witinya humura witinya nje nkuzana inkuru nziza amen amen uyu munsi turabwira inkuru nziza y'umukiza wacu Yesu wavutse uyu munsi twibuka iminsi myiza yo kuvuka kwa Yesu noheli zaba kwa gatanu ejo bundi ariko turi mu minsi ya noheli turi mu gihe kuko covid imeze nabi ariko dufite Yesu ntimugire ubwoba mwitinya mwitinya Imana irimo kubahumuriza mwitinya ko covid koko iriho ariko mwitinya mwitinya kuko iri under control Imana itegeka covid Yesu ategeka covid Yesu ari hejuru ya iyi pandemi arategeka humura Yesu yakurinda ntiwandure humura Yesu yagukiza ntupfe humura mwitinya ibyo kwabwira ngo muhumure muri iyi minsi ya noheli mwitinya bene data mwitinya mwipanika dufite Yesu wacu Yesu watuvukiye cya gihe ubu ni muzima n'ubundi ubu ngubu noneho ngubu ntabwo ari umwana uri mu muvure w'inka Yesu ni umunyembaraga Yesu ni Imana ikomeye Yesu ari hano kuri iyi si aturinze Yesu arinze isi ntabwo isi itegekwa na Satani ntibizabaho mu izina rya Yesu ntabwo isi itegekwa na Satani Yesu ni utegeka Yesu ni umwami w'isi n'ijuru Yesu ari hejuru y'icyorezo mwitinya ariko Imana ati mwitinya muhumure aho kumazana inkuru nziza Yesu ashimwe mwitinya bene data iyi noheli yacu y'umwaka ibe noheli yo kumva ko dufite umwami w'amahoro ibe noheli twumva yuko Imana iduhumurije ibe noheli twumva yuko Yesu wacu ategeka iyi covid 19 Yesu arayitegeka nibyo ntacyo yagutwara Yesu atabyemeye rwose ntabwo wakwandura Yesu atabyemeye ntabwo bishoboka nubwo wakwandura ntiwapfa Yesu atabyemeye ntabwo bishoboka iri under control Yesu niwe ufite autorite niwe ufite ubutegetsi ku kintu icyo ari cyo cyose Yesu wacu mufate nk'ukomeye iyi noheli yacu yo gutubera noheli kuko ntibwira yuko ubucuruzi yabaye nta covid yari itaraza none tugeze mu gihe cya noheli kirimo na covid ariko iyi covid ntabwo igomba guhindanya isura ya noheli noheli yacu ni noheli nziza umwami wacu n'umwami mwiza ni Imana ikomeye utegeka kandi umwami w'amahoro Yesu ngo mwitinya mbahaye ijambo ryo kumva ngo Yesu arababwiye ngo mwitinya mwitinya covid Yesu wacu arahari noheli babe nziza mwe gutekereza ibindi mwe gupanika mwe kugira ubwoba Yesu arabahumurije ngo mwitinya kandi ni umwami w'amahoro Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen.